Z'icyenda z'ukwezi kwa mbere y'umwaka wa 2024 uko bisanzwe twa twinjiye muri studio za radio umwe duhita tumanuka mu Buyaga mu karere k'Ibiyaga Bigari aho duhita dusimbukira mu karere k'imirwano mu burasirazuba bwa Congo aho turimo kubona ko intambara zirimo zitegurwa kandi zikomeye cyane. Ese mwamenye yuko Congo noneho yazanye ku rugamba indege za mwari esheshatu zanyije kugera ku butaka bwa Congo kandi mu burasirazuba bwa Congo? Se waramenye ko South Africa imaze iminsi irimo gutunda ibidege by'intambara imaze iminsi irimo bisuka ibikoresho bizakoreshwa mu ino ntambara. Ibyo warabimenye? Se waramenye ko Congo muri bya bushobozi bwayo ifite yatangije imirwano barimo gutegura offensive yo gutsinzura RDF 23? Ese waba uruzi ko umuntu bita Mubaraka Muganga chef d'état major wigize kuboneka abwira abamotari ko izo ntambara zazirwanira muri Congo ngo kandi kube yakeneye intambara ngo zitabayeho bamwirukanira mu kazi? Waramenye yuko aka kanya mu banyabwoba dufite ari we wa mbere? Ese waramenye ko Kagame wigize kubeshya abanyarwanda ko ngo Congo ari umurambo azazirwanira hariya hakurya ngo nta kundi bizagenda? Ibyo warabimenye? Baramenye ko umuntu utakabarebe bibeshye ko Congo yigize kujya kurwana nayo akabasha kudata majoro y'Ikinshasa ku bwa Kabila Pere ndetse na Kabila San imyaka 18 yose bayoboye Congo. Warabonye ko amaze kubona Faci ko Faci atarifu yivugwa rimwe ko nawe ubwoba bwamuteye? Kwa bamenye se by'indege za mwari arizo za ndege za Mirage za Korea Karasisi ku munsi wo kuwa gatatu zakoze akarasisi kuri Goma zikiyazamuka zikagira no ku butaka bw'u Rwanda izo ndege muza uko zikora? Ibyo warabimenye? Ibi byose turagaruka biza byiyongera kandi ku bakuru ba M23 RDF bakomeje kugenda bicwa na Skoy bigaragara bicwa na drone CH4 zikomeje kugenda rwose ziroba bariya bayobozi ba M23 RDF akenshi na kenshi kandi babatunga bari mu nama aho abarimo wa M23 ndetse na delegasiyo cyangwa ingabo za RDF basini officers baba hari aho bose nabo zimo zigenda zibatsinda ku rugamba. Abanyarwanda abanyarwanda kazi ibi ni twabwiye abanyarwanda ko intambara irimo kugenda ifata urundi rwego. Aho nabo nk'uko mwagiye mubimenya intambara twakurikiranye abantu kuri radio umwe cyangwa kuri radio n'ubona radio yandi dukuraho ibiganiro twa tubiga ku muntu bita Faci ubwo bwa kagamatika Kagame Monfere ndabizi mu tegura kuntu ariko kuntu this time azaba rukwiyahura ntabwo yamubeshye kuko umuntu bita Faci yakoze diplomasi mu rwego hejuru arabanza asinya umuntu bita Kagame bikabwira ko no mu rwego militeri noneho umuntu bita Faci mu kirere aruzuye indege ni zose ngizo za mwari zageze ku karere k'imirwano esheshatu abari kuri goma ku gatatu mwarazibonye ubwo zari mu karasisi mu kirere cya Goma na Rubavu mwarabyiboneye ikibizi n'abasirikare bari kuri moro bavu babonaga zirimo zibarangura ariko iyo akaba ari integuza ibere ku buryo zizabarasaho ziya nazo n'indege zamwaye nazo n'indege zikora manevre nyinshi cyane mu kirere kandi zikabashobora gutwara misile ndetse zikanatwara n'amabombe bakaba Congo imaze kwibikaho esheshatu zose. Ariko si ibyo gusa noneho turimo turavuga mu iki cyumweru uko cyagatangiye indege za rutura ibidege binini cyane bimaze iminsi bipakurura imizigo ibibunda ibishare de komba majipe iki byose hariya kuri Goma. Indege ebyiri zisimburana buri masaha atatu ane mu ijoro barapakurura. Ese iyi ntambara irimo kugenda ihinduka? Ngo Paul Kagame mu isura ya M23 umeze nka cya kiwotrishe cya kinyoni bita otrishe iyo kikanze kihisha umutwe ariko umubyimba wacyo wose ugasigara hanze. Kagame nawe nuko nguko kujya kwambuka umupaka yategera M23 ariko ikiza kigaragara nuko bakubitira hariya muri Masisi bakubagahamba Kanombe mabiza abasirikare basinye officers bakomeje gupfira ku rugamba abana banyarwanda bakomeje gupfira ku rugamba ariko ibyo byose twari babwiye nta kintu twabahishe
nika ko abantu bose bakurikiranye ibiganiro bya Komanda François, mwese mwakunze mwaboneye amakuru ku gihe, kandi n'iyi mizigo n'uburyo Kongo yidefa yirimo yipreparira intambara twagiye tubibareka tubibagezaho, ntabwo mwatunguwe ntimuzanatungurwa no mu gatsiko. Ndi uko nizi kubwira Kagame nti wakwirukanye umuntu bita Kabarebe nkakugira inama, wakwirukanye General Kabarebe nkakugira inama, icyo gihe Kabarebe kiri umujyanama wiwe. Nibyo koko bwarakiye, biraba ibyo nababwiye byose birasohoye. Kongo imaze kwitegura, ibintu byose biri mu murongo, igisirikare kirakambiritse kiruzuye, ibitwaro by'intambara biruzuye, mu kirere indege baruje, drone baruje, kandi faci yabwiye Kagame ati uri Hitler, kandi ndagusezeranya kuzavaho nka Hitler, bishatse kuvuga ko n'umurambo Kagame ushobora kutazawubona, ko turebye intambara Kagame gushaka kuzikururira, ibyo aribyo byose aho bazamurasira cyangwa uko bizagenda. Warabizi ko ni umusirikare ngo ni umujenerali, ariko ni jenerali w'umunyabwoba, jenerali w'umukabadi, kandi akaba jenerali gito utatekereza kubana yohereza ku rugamba. Niyo mpamvu Faca yavuze turi Hitler kandi uzarangira nka Hitler. Hitler nawe yohereje abantu b'abasirikare ku rugamba, bahashira kugeza ubwo asigaje yohereza abana bari munsi y'imyaka 13, ayo bari basigaye barinze Berere. Ibi nabyo ukabibona kubona muri Kigali ko hariya mu by'ukuri umuntu bita Kagame akomeje gutegereza bya bimenyetso bya Farawo, kandi kuko byamaze kurenga Kongo igumye imwereka masozi, kandi wareba Kagame ntago agifite ubushobozi ko twarabonye ejo bundi bwo za mwari zari hejuru ya Goma zirimo zikora amasiporo hariya hejuru zikaraga zivuye mu birere na yose zirengaho zikaza no mu gice cy'u Rwanda. Abasirikare ba RDF nta bushobozi bafite bw'u Rwanda ziriya ndege, ibyo mwarabibonye. Ibi byose bikaba bitwereka ko mu by'ukuri iminsi umwe yitugu irabaze, kandi Kagame umuntu bita Faca akaba yarabwiye Kagame ati njye nintangira gutera ntabwo uzaba ukirara mu nzira, uzaba urimo mu biguru cyangwa mu myobo. Tukurikije indege Kongo imaze kugira, ibirwanisho bamaze kugira, na monte en puissance Kongo imaze kugeraho, Kagame ntabwo ari umutamiro. Narabwiye ngo iyi ntambara Faca nayideklara izafata iminsi 3 cyangwa 4, Kagame na bamubara akaba yabaza bavuye mu nzira. Banyarwanda, Banyarwandakazi, wiringira impimunzu bwa kiga gutamaza, biringiye Kagame bazakorwa n'isoni kandi bazumirwa. Aka ikibabaje ni ukubona agiye abatu, ni ikibazo ni ukuba dufite abajenerali 5 nabane n'abakoloni ntazi umubare, b'amajoro ntazi umubare, bagiye gutuma intambara igera mu gihugu cyacu hejuru kugira ngo bagurimo barwanda inyungu za Paul Kagame ngo yisubize ibirombe bya rubaya umuntu bita Felix Tshilombo yamwambuye. Banyarwanda, Banyarwandakazi, ibi byose twarabivuze ngo ukubita umugabo ukagira ukamumara ubwoba, usunika umugabo yazagera kuri nyantare ngo ukagarukana, ibi nibyo bibaye. Umuntu bita Faci yaje ari igisubizo, yaje ari uburyohe, yaje ari mesiya mu karere, kubera yuko Kagame yarakifatiye yarakayogoje, kubona ko mu by'ukuri izi ntambara zirimo zitegurwa buri munyarwanda wese azabihomberamo. Nongere mbisubiremo, ntore kazi bakada ba FPR n'iki byose, ndabamenyesha ngo iyi ntambara ikagera mu Rwanda buri munyarwanda wese azishyura fagitire mu buryo bumwe cyangwa ubundi. Muracecetse cyane, imyaka n'icyo wasize tubivuga, abantu bose baracecetse bafana gusa Kagame ngo n'umusezeri de guerre ngo azabirangiza, bategereje urupfu rwa Faca bararubuze. Ariko icyo nakumenyesha ni uko iyi ntambara yafashe indi ntera, SADC irimo iripanga, South Africa irimo irazamura ibikoresho biteye ubwoba cyane ku buryo tugiye gushyira ku munzani tugashyira ku gipimo. Kagame bashobora kuzamusanga mu rugwiro nta na resistance izaba ihari, bari abasirikare ba Kagame ntacyo bibitseho uretse kuba bafite ubuzima bw'abanyarwanda. Bazashyira ku itandibare hariya ngo baraswe, bazashyira ku itanuru kugira ngo wotuwe umuriro. Mu by'ukuri twe turabizi neza ko Kagame ntacyo yibitseho, kandi ukabona ko yaba Kongo uburyo yitegura, yaba SADC, ndabamenyesha ko na Museveni ntacyo azamufashaho, kuko iyi ntambara urimo kuyitegura na Museveni yitambika nabo azabigenderamo. Kanya nakubwira ko Kagame ari wenyine muri ino ntambara, kandi azakubitwa nta kana gato cyane. Wa Museveni de guerre mwizeraga agiye gukubitwa nka kana gato. Ariko cyo kora abantu bakunzi ba radio mwebwe mwabimenye mbere, twabibabwiye mbere, dore mwe murabona ko noneho hatangiye icyo bita frappe ziri cible, aho batangiye kugenda bajonjuramo ba kiyongozi baba RDF cyangwa abite 23, nibo bagiye kugenda barubamo
za drone zikora akazi. Uko bakoze biriya ni Kigali niko bazabikora. Bitewe ko mu by'ukuri igihugu cya Congo cyarangije ku montant en puissance. Kagame nta uretse gushaka gusenya no kwicisha abanyarwanda abaye ari umuntu w'intwari amuha umugabo yakamanitse nk'uko agasaba Felix Mbabazi sino ubutegetsi bwa Kagame buri mu marembera abihaye kumukurikira bashatse batangira kwiga baho nta Kagame intambara ntazakirira abana ba Rwanda turimo tubona bariya ba ofisiye sino ofisiye zarimo kubitwa na za drone na za skoyi dore ko na za mwari zajemo hari izindi ndege babikiye hari ibifaru babikiye hari ibibunda babikiye muri iki gitondo kakanya nahoze numva ko muri masisi n'ubundi indege zongiye kubasura aho bashwanyaguje depot z'intwaro aho hari muri famu y'umugore wa Kabila abahazi ibi byose mu bakwiye ko mu by'ukuri Congo yarangije ku montant en puissance Kagame na shwa afite uretse ko tubona ko agiye kugira ku iherezo ry'ubutegetsi bwiwe ahubwo ikibazo dufite ni bariya abadepite ba Kigali bacecetse abajenerali bacecetse abamajoro bacecetse n'abakoloneli abadepite bacecetse n'abasenateri ariko nkababwira ngo umunsi siko izabasuye i Kigali zije muri visit Rwanda bariya abajenerali bazavuga umunsi CH4B zabasuye bariya abakoloneli bazavuga umunsi ziriya za mwari zabasuye ndakeka ko bariya abadepite bazavuga umunsi ziriya tanke zigezweho n'imbunda zigezweho zatangiye kubarasa nk'uko Fecha yavuze ati ngenzi aba ndigoma ndasa Kigali bariya abasenateri bazavuga umunsi bariya abasirikare ba FARDC n'ibikoresho bigezweho muri tekinoloji bazaba sharinga i Kigali batavuka ndagenda kutavuga mu Rwanda nkeka ko na bya bifobagane byose bizavuga ntore ntore kazaho muri muri aho ngaho ntimuvuga ntimurwanye kibi ntimwamagane kibi ariko kirimo kiraza kizanywe na mwene rutagambwamo bireba akamasa kazaca akazivukamo kanabamenyesha ko umuntu bita Paul Kagame muri misiyo nk'uko yavuze ati nihaba kugenda igihugu nzagisemo nagisanze ni ibi nk'ibi yavugaga ngaho muceceke ariko tuzavuga ngo ku munsi nyirizina nugera tuzavuga ngo ubwo abagabo abasore bazabavuga ibihigo bavuga ibivuga imyato mwe mwabaye ibifobagane mukaba ibifufumanga ikibi kikaza mukireba mu gacece kagumya gushyigikira umunyagitugu mwene rutagambwa akaba agiye gusenya igihugu agasigaye yicishije abana b'abanyarwanda kuri iki gipimo aho tugiye kugira abapfakazi benshi kugira imfubyi nyinshi cyane nibo murabibonamo barahamba ikanombe ariko ibi byose komanda François narabibabwiye ibi byose narababwiye ngo ikibazo agar ugupfa ikibazo ni ugupfa nk'imbwa izina ryo nizagira ngo ryandikwa hitamo kuba igifufumanga umunyabwoba umukabadi hitamo kuba general kenyeji kabadi hitamo kuba colonel kenyeji kabadi uhitemo kuba major kenyeji kabadi cyangwa uhitemo kuba depute w'ikiduma w'ikiragi utavuga cyangwa senateri w'ikiragi utavuga ariko ibi byose harangiza babwira ngo nyuma y'ibi byose Kagame na FPR dufitanye urubanza nyuma y'ibi byose ntore ntore kazi nange mwese mushyigikize polisi zi diabolike makiyaverike za Paul Kagame na FPR dufitanye urubanza kandi aho muzahungira amateka kuri byose mwarabibwiwe abwirwa benshi kumva beneyo iki ni icyo kwitandukanya n'umunyagitugu ni igihe cyo kwitandukanya na kiringi mashine kuko iminsi iri inyuma yo turimo turayibona ko izabishaririye kwaba bose bijanditse n'izi ntambara za Paul Kagame kandi tuzi ko bitwara ubuzima bwa benshi murakoze mwe kumwe nanjye François Mutuye mu buyobozi bwa radiyo Ubumwe nk'ibisanzwe kandi mujye mwiga gukora subscribe mukore like and share kandi mukore usiga comment kuko muri comment tuvanamo ibitekerezo byanyu tukagira ibyo dutegura ibiganiro murakoze.